Yes, rwagumi chino, trikumuso zo wargo, nubu ndingabo Robin avuye muri studio, ndabona shinyama kuri gihe banditse bavuga yuko, aho kugira ngo Rayon Sports ikine na Aperi ku itariki 19, ahubwo umukino ngo usimbujwe wa Aperi na Gasogi, wari warabaye ikirarane kubera ko Aperi iri muri CAF Champions League Liga. Yes, mu gihe ibyo bintu Rayon Sports yashakaga ko bahita bakina n'ikipe ya Aperi ku itariki 19, reka mbahe amakuru y'idonido noneho. Ingingo tuyivaho tuzagira umwanya wo kwiganiraho icyumweru gitaha kuko niyo izaba risaga ahantu hose. Ubundi ateri journée yayo ya mbere yari Etincelles, journée yayo ya kabiri ya mbere yari Rutsiro, sorry, yari Rutsiro, aha ntibakini sibyo, journée ya kabiri kaba kanje ndebe Gasogi Gasogi ya Bugesera n'Etincelles ifite ibirane bingahe sape ifitirane bine. Yes, bageze kuri juri gatanu. Nibyo. Hanyuma yagombaga gukurikira ni Rayon hakaza akabona kuza kanze nkurebere Etincelles. Umva icyabaye. Anyways, uko byagenze kose Aperi yaraje juri ya mbere yari Rutsiro, Aperi agomba gukina Rutsiro, juri ya kabiri Aperi agomba gukina na Bugesera, juri ya gatatu gakina na Rayon Sports, juri ya kane gakina na Kiyovu. Juri ya gatanu Aperi agomba gukina na Etincelles. Aha. Aperi ya gatandatu igakina na Gasogi. Rekeraho ngaho rero niho ngiye kugendera ko bimeze. Aperi match yayo. Mwumve logique. Match yayo na Etincelles impamvu ariyo baje bahita bakina nuko ariyo juri yari igezweho. Nango Aperi yavuye muri Champions League ihita ikina na Etincelles kuko juni ya gatanu niyo yari igezweho, yahise ijyana na gahunda igezweho ya shampiyona. Ninde ko bagomba gukina kuri juni ya gatanu na Etincelles bahita bakina nayo. Now kuvuga ngo ihita ikina na Rayon, impamvu Aperi yabyanze kuko niyo yahamagaye muri Ferwafa inatanga konsani yayo, ihamagara no muri league itanga ikibazo cyayo, yaravuze ngo reka mbabaze niba twaraje tugahita dukina na Etincelles kuri juni ya gatanu, juni igomba gukurikiraho ni yande juni ya gatandatu kuri twe? Ubwo ni Aperi bivugaga bati ni ya Gasogi, baravuga ngo turakina juni ya gatandatu iyo ya Gasogi kuko nigezweho, cyangwa se niba ari ibirarane mwumve logique turakina bya bindi bya mbere ko dufite ikirarane cya mbere cya Rutsiro tukajya n'ikirarane cya kabiri cya Bugesera. Kuki mujya gufata ikirarane cyo muhagati cya Rayon Sports cyo kuri juni ya gatatu dufite bibiri tutakinnye Samir, uri kubyumva? Dufite ikirarane tutakinnye cya Rutsiro, dufite ikirarane tutakinnye cya Bugesera. Niba mushaka ko dukina ikirarane murabanza muduhe muri bya bindi bibiri, ntago tujya kuramo icya gatatu tutarakina bibiri bibanza, sibyo? Uko kalendiri yari ipanze, cyangwa se turakina juni ikurikiyeho match igezwe kuri juni ya gatandatu ariyo ya Gasogi. Mu yandi magambo Aperi yaravuze ngo muraduha gukina na Rutsiro, twagombaga gukina kuri juni ya mbere niba ari ikirarane mushaka ko dukina turakina niyo Rutsiro, cyangwa niyo mushaka ko dukomeza shampiyona uko ipanze turakina match ya gatandatu twari dufite ya Gasogi. Logique Ferwafa na Ligue bahaye Aperi yatumye bashaka ko match yari iba kare, barayibwiye ngo si ugufavoriza Rayon, oya, ahubwo twe twararebye tubona Stade Amahoro igiye kuvugururwa nyuma ya match ya Nigeria, nyuma ya match ya Nigeria, nyuma ya match za ya Libya, izi match za ntuza bazayivugurura haciye mu match ya Libya. Yego, babati rero tuzayivugurura mu ka 11 Stade Amahoro azavugururwa, bashaka kongera gukora ikibuga, bazayifunga bayivugurure kubera ibibu ikibuga. Bati twashatse kwibakare kuko nidukomeza gutinda ntituzabona uburyo yabera muri Stade Amahoro, kandi ari match ikomeye ya shampiyona, ya shampiyona dukeneye nyine ko ligi ikomera, shampiyona ikomera. Ntabwo bashaka ko wumva Rayon Sports ishobora kwakira kuri Peri kubera Stade wenda itabonetse, then ikazavuga ko bafavorije Aperi kuko izacya returu mu Mahoro, wenda Mahoro yabonetse. Bashaka ko match bakare bagakina mu Mahoro, ntabwo bazi igihe bizatwara kugira ngo Stade imaze kuvugururwa, wenda n'ibizagera mu kwa gatatu kuko nibwo journée internationale, I mean matches internationales zizongera kugaruka mu kwa gatatu. Bavati wenda kuko mu kwa gatatu hazaba harabaye retura, kwatireka kirane kibanze kivemo hakare mukine mu Mahoro tubaringanize, pana kuvuga ngo mwe mwakine kuri Pere, Aperi yakiriye mu Mahoro. Yego,
cyane ko bo banabirebaga ngo mu nyungu za match nini mu gihugu abantu baze bitabire n'ibindi APR yarabwiye ngo ibyo birabareba twe ntabwo tugendera kuri gahunda za ligue ibyo byanyu ngo ibingo nibyo ngo bifasha ligue twebwe turareba icy'amategeko avuga kuca amategeko tutabeshye APR ifite ukuri tutabeshye APR kuca amategeko Samir ifite ukuri cyane ntumbira ngo nyine kirarane cyagatatu ntarakina bibiri bibanze reka nyine cyambere cyangwa cyakabiri wimbwira cyagatatu cyangwa reka nyine ligue match arigezwe ya gasoje APR kucyitegeka ifite ukuri icyo yarengagije ni Roger ariko APR impamvu yabakubise ateko y'ibirana avuga ko uhera ku murongo eh nicyo bivuga impamvu APR yabakubise ni ikingiki APR irabizi ka amafaranga ari gufasha reyo oya usibye ateka nange ni komano sibye nibyo nayo irabizi kitarafatisha muri ligi nari nira nabizi kitarafatisha muri ima ninduru nyinshi ramutse none no itsinzwe so nayo yarebye inyungu zayo rero ubwo nyine iyo match ntikibaye watubwiye ko bazahita bakina match ya APR match inyana agasoke ubwo azakurikiraho match ya champion Samir tunyurire muri tuzabigara ko mwanyura cyari tunyurire muri liste ya Benet twihuta ubone twakira umutumirwa wacu hanyuma nibyo ikipe y'igugu ya Benet maze guhamagara bazahurira ya Bija muri Cote d'Ivoire niho basanzwe bakira kuko nta stade bafite mu gihugu cya Benet bibutsa kimwe Benet u Rwanda Zimbabwe muri 2004 nubwa mbere bombere bagiye bose bari bagiye gukina igikombe cy'Afrika bwa mbere mu mwaka wa 2004 nyuma yaho ikipe y'igugu ya Benet maze kujyayo gatatu ikipe y'igugu ya Zimbabwe imaze kujyayo gatatu u Rwanda ntirasubirayo hanyuma icyo wamenya Genet Lor wigeze gutoza ikipe y'igugu ya Nigeria amaze guhamagara abakinnyi azakoresha mu mikino yababwiye ko rasambromo izatangira ku itariki ya karindwi ko itariki ya karindwi ni ku wa mbere nibwo azatangira imyitozo abakinnyi yahamagaye arimo abanyezamu icyo wamenya nuko muri urutonde rurimo umusore witwa umudefenseri Tamimu Olu ndetse n'umukinnyi wa gatwi witwa Gisle Audu bose bagarutse mu ikipe y'igihugu hanyuma umunyezamu witwa Mariano Chinomvi abona ko rape ya mbere muri ekipe nasiyonali ya Benet Marcel Dangino akina ikipe yitwa Jeder Sat yo muri Afrika Decide cyangwa Afrika y'Epfo Saturini Alagbe akina ikipe yitwa Botevu Vlasta yo muri Bulgaria hanyuma Mariano Chanzovi nkuko tumugarutseho akina muri Benet iwabo mu ikipe yitwa Lotopopo hanyuma abadefanseri harimo Rodrigue Fasino wa Cotonou iwabo hanyuma Rashid Munini wa Ayemani yo muri Benet Cedric Hutonji wa Anjou mu Faransa Olivier Helidov akina ikipe ya Dogo Reseras Gade yo muri Bulgaria Mohamed Tijani wa Yveden Sport yo muri Suisse simwe ikinamo wa mujama Marvin hanyuma hari uwo bita Yohani Loshi akina ikipe ya Petrole Polest yo muri Romania Labiu Sankama wa akina ikipe ya Spark yo muri Benet Tamimi Oro nuwo muri Hata Club hanyuma wo hagati bayobowe na Cecil Dalmeida akina ikipe ya Prone yo muri Chypre Imulan Hassan Lotopopo yo muri Benet Abdel Doku Dodo nuwa Sima yo mu Misiri Mateo Ahlimvi akina ikipe ya Vastelas yo muri Suede Mariano Ahongbo akina ikipe ya Soliman yo muri Tunisia Gisle Ahudo akina ikipe ya Gabes yo muri Tunisia Samadou Atijiku wa Al Masry yo mu Misiri Junior Olaitani wo muri Grenoble yo mu Faransa Lomarik Amusu wa Sec d'Abidjan muri Cote d'Ivoire barutayizamu arimo Joderi Dosu uyu nta kipe afite ariko niwe mukinnyi umaze gutsinda ibitego byinshi mu gihe cya Genet Lor atsinze ibitego bitatu atanga assist ebyiri natwe dutsinze igitego muri qualification bafite uwo bita Andreas Utonje wa Bane yo mu Bwongereza bafite Tosin Aigbe wo muri yo mu Faransa Steve Mene kapiteni wa Augsburg wo mu Budage na Steve Traore wa Lokomotive Sofia yo muri Bulgaria.